ibihe byiza mukunzi wacu turagusuje ndetse tukwifurije ibihe byiza ndetse tuboneho akanya ko kwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda kuri ubu mu gihugu cy'u Rwanda humvikanye inkuru nziza cyane ndetse inkuru yatumye abaturage batandukanye bongera kwicinya icyara icyakora bamwe muri bo baza kugaragaza byinshi bitandukanye ndetse no gushidikanya ku byerekeye iyi nkuru. Mbese ni iyihe nkuru nziza yumvikanye mu Rwanda igatuma abahatuye banezerwa ndetse n'abahatatuye bagatangira kwibaza icyabaye mu Rwanda? Ibi ngibi ndetse n'ibindi bitandukanye bikubiye muri aya makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba nuko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi ya kino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone, hareba imaze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande, uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzacyo ibindi biganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvire muzini muzingo iby'aya makuru yumvikanye Rwanda benshi bakanezerwa cyane. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, iri ni cyo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Kuri ubu igihugu cy'u Rwanda cyongeye kumvikanwamo inkuru nziza cyane na nyuma yuko raporo zitandukanye zisohotse zikaba zagaragaje yuko iki gihugu gikundwa n'abatandukanye ku isi. Kuri ubu gifite ubukungu butajegajega ndetse ubukungu bw'u Rwanda bukaba bukomeje kwihagararaho. Ibi ngibi bikimara kumenyekana benshi mu baturage bikomanze ku gatuza, abumva yuko ibi ari ibintu byiza cyane. Icyakora abandi batandukanye bakomeza kwibaza icyo bagenderaho batangaza yuko ubukungu butanyeganyega, abandi bakavuga yuko bwazamutse, mu gihe bamwe mu baturage bakomeza kuvuga yuko baba bafite ibibazo bitandukanye byerekeranye n'ingingo y'ubukungu. Ibi ngibi bitangajwe nyuma yuko raporo ya Banki y'Isi iheruka gusohoka yagaragaje yuko u Rwanda ari kimwe mu bihugu byagize uruhare mu kuzamura ubukungu buri mwaka, aho bigeze ku gipimo cya 7.2%. Ni mu gihe umusaruro mbumbe w'umuturage ku giti cye ibizwi nka GDP per capita wiyongereyeho 5%. Ibi bikaba bitandukanye n'ibivugwa mu bindi bihugu byo mu karere u Rwanda ruherereyemo. Iyi raporo yerekanye yuko 1/2 cy'ibihugu 75 byugarijwe n'ubukene ku isi bwabonye umusaruro rusange w'umuturage wiyongereyeho cyane ugereranyije n'ibihugu bikize mu mwaka w'2022 kugeza mu 2024 ndetse no mu 2020 kugeza 2022. Ni ukuvuga ngo ubwo muri rusange habazwe igihe cy'imyaka 4, no kuva mu 2020 kuza kugera mu 2024. 1/3 cy'ibihugu byo muri aka karere umusaruro rusange w'imbere mu gihugu ibizwi nka GDP kuri buri muturage uri munsi ugereranije n'uko byari bimeze mbere y'icyorezo cya coronavirus, kuko wari ku gipimo cya 7% mu mwaka wa 2021. Ni mu gihe muri 2022 uyu musaruro wamanutse ukaza ukagera kuri 3.7%. Muri rusange raporo ya Banki y'Isi itangaza yuko byibuze 25% by'abaturage bo muri Aziya y'Epfo ndetse na Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara aba ngo baba munsi y'umurongo w'ubukene. Ni mu gihe 90% batuye muri kano gace bo bafite ubukene bukomeye cyane ndetse n'inzara ituma bibasirwa n'imirire mibi ari nayo itera kurwaragurika kwa buri munsi ku bantu batuye hano munsi y'ubutayu bwa Sahara ndetse no mu gice cya Zayepfo. Inguzanyo ihabwa ibihugu biri mu nzira y'amajyambere izaba ishingiro ry'ibiganiro bigarukwaho kuri uyu wa kabiri ni mu nama ngarukamwaka ya IMF ndetse na World Bank, aho izamara icyumweru ikaba izabera i Washington DC ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri rusange izaganirwamo uko imishinga y'amajyambere y'ibihugu bya Afurika yatezwe imbere binyuze mu guhabwa inguzanyo izatangwa n'ikigega cya International Development Agency ibizwi mu ndimi z'amahanga nka IDA.
raporo ya banki y'isi yasohotse ku ya 13 Ukuboza 2023 yagaragaje yuko ibihugu biri mu nzira y'amajyambere bigaragaza icyuho giteye ubwoba ndetse nagaragaza yuko atagizwe igikorwa ibi bihugu ushaka kwisanga abantu baho batangiye kujya bicwa n'inzara ndetse bakaba bashiramo umwuka umusubirizo mu mwaka w'2022 ibihugu byose bikiri mu nzira y'amajyambere byakoresheje amafaranga angana na miliyari 446 n'ibice bitanu z'amadolari kugira ngo byishyure umwenda rusange wa leta. Kuva mu mwaka w'2022 ibihugu 75 byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara bifite imyenda iremereye y'inguzanyo zituruka mu kigega mpuzamahanga cy'iterambere IDA. Ikigo cya banki y'isi gitanga inguzanyo mu bihugu bikennye cyane kishyuye ababerewemo imyenda miliyari 48 ndetse n'ibice 9 z'amadolari ibigaragaza icyuho gikomeye n'umutwaro w'imyenda ibi bihugu bikomeje kuberamo iki kigega. Ku ruhande rero rw'u Rwanda ikiswe inkuru nziza cyane ndetse yanejeje abatandukanye nuko u Rwanda rufite ingamba zo kongera umusaruro ushimishije mu bukungu ndetse n'imibereho myiza y'abaturage. Ubwiyongere bw'umusaruro w'imbere mu gihugu bwageze kuri 7.2% mu myaka 5 ishize, ni mu gihe GDP kuri buri muntu yazamutse maze ikagera kuri 5%. Ibi ngibi bigaragaza yuko amafaranga umuntu yinjizaga yazamutse ndetse n'uburyo bw'imibereho bugahinduka. Imishinga banki y'isi isanzwe ishyiramo amafaranga nirebana no kubakira abagore n'urubyiruko ubushobozi, kugabanya ingaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ikirere, ikoranabuhanga n'imikorere inoze y'inzego. Kugeza ubu ngubu rero hari bimwe mu bikorwa by'ingenzi n'imishinga banki y'isi iri gufatanya n'u Rwanda mu rugamba rw'iterambere ndetse no gukomeza guhashya ubukene bivuye inyuma. Icyakora nubwo aya makuru yatangajwe ndetse benshi mu Banyarwanda bakanezezwa n'uko u Rwanda rukomeza kuzamuka, benshi bibaza icyagendeweho kugira ngo havugwe yuko u Rwanda ubukungu bwabyo bwazamutse, mu gihe abaturage batandukanye bakomeza gutaka bavuga yuko baba bafite ibibazo bigendanye n'ubukene ndetse abandi bakavuga yuko hari n'abo kurya usanga ari ingorabahizi. Icyakora kandi aba baturage bakomeza basaba inzego bireba ko bakwiriye kuba bakoroherezwa ndetse ibiciro ku masoko bikaba byagabanywa mu rwego rwo kugira ngo umuturage arusheho gukomeza kwiteza imbere ndetse no gukomeza kuzamura ubukungu bw'igihugu. Ni kenshi cyane amakuru nk'ayagiye atangazwa abatandukanye bakagaragaza kuyishimira ariko abandi bakagaragaza yuko bitabareba. Hariho abahita bavuga yuko byakozwe mu buryo bwo gutekinika, abandi bakavuga yuko ibyo gutekinika byarangiranye n'igihe cyabyo, ubu ngubu ikigezweho ari ukwibwiza ukuri ndetse no gukorera hamwe inkingi nyamwamba ituma Abanyarwanda bakomeza gutera imbere umusubirizo. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru nziza yumvikanye i Rwanda, aho u Rwanda rwongeye guhigika ibihugu byo mu karere rukaza mu bihugu bikomeje gutera imbere ndetse n'umusaruro mbumbe ukaba ukomeje kuzamuka umusubirizo. Turagusaba ko wadushyigikira uyu munsi dutera inkunga maze urebe munsi y'ikino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone uraza kuwareba maze ukandeho n'akazogera kahazuga kande urabe wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha ariko kandi mukanaronka. Nimugire amahoro ya Nyagasani. Yeah.